intsinzi tuyakire neza kuko ni intsinzi twari tumaze icyumweru cyose turi kwitegura ni ibintu bivaye n'intego twihaye intego yuko hano ku kibuga cyacu nago tuzongera gutakaza match aho kutakaza match tuzanganya tutari nota rimwe so bisigura ko uyu mukino twafashe icyumweru cyose na staff turawutegura tuwitegurira neza niyo mpamvu kubona intsinzi bitatuvunye manota twari tuyakwiriye bo icya mbere twari kubereka discipline tactique icya kabiri twari kubabwira ko uko tubonye balo zose tuzikina zihuta hakazamo balo zica ku mpande hama tukakora na pressing yihuta na marquage ndio byadufashije kubona yuko uko tubonye balo yose nago twatindaga yacaga mu mpande kugira tubone ukuntu dukinisha abawinga bacu akibuta nubundi na gihinduka umwuka kwa dufite muri iki cyumweru dutegura match ya Gasabo niwe tugiye gukomezanya ahubwo twongereho birenze kugira match ya Nyanza nayo tuzakinira hano atatu tuyatahane kuko ni intego twihaye tubuza atatu tutahane rimwe kandi kubushobozi bw'Imana na match kurikira yo ku cyumweru nayo tuzayitsinda bakunzi ba Heroes FC n'abafana bose mbijeje yuko Heroes mwari muziye muri Ale niyo muri returu harimo impinduka nyinshi ikomeye ngira mubibonye no kuri uyu munsi match ibaye harimo impinduka ibaye tubijeje yuko na match kurikira ku cyumweru amanota atatu tuzabahereza